Hello everyone. Ngiriwe washize imyaka 20 dushinze umuryango wa IYF. Nubwo washize imyaka 20 ariko bibisa nkaho washize imisi mike. Sinamenye ko ndimo gusaza. Nishimiye cyane kumarana aka kanya namwe. Amaso yanyu, maso hanyu haradushimishe cyane. Reka dutangire dusoma amagambo yo muri Bibiliya. Uyu munsi turasoma amagambo yo muri Yohana igice cya 5. Turasoma duhere ku murongo wa 1 kugeza ku wa 9. Niba mwahageze reka dusome. Hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda, nuko Yesu agiye i Yerusalemu. Kandi Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hari ikidendezi mu ruheburayo cyitwa Betesida, cyariho amabaraza 5. Muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi barimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutse, bari bategereje ko amazi yihinduriza. Kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi, nuko umuntu wabanzaga kujyamo amazi yihindurije ni uwakiraga indwara ye iyo ari yo yose. Hari umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati mbese urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati databuja, simfite umuntu njugunya mu kidendezi iyo amazi yihindurije nkiza undi ntanga kumanukamo. Yesu aramubwira ati byuka wikorere uburiri bwawe ugende. Muri ako kanya uwo muntu arakira yikorera uburiri bwe aragenda, ubwo hari ku munsi w'isabato. Dusomye kugeza ku murongo wa 9. Mu minsi mike yashize nari ndimo kwiruhukira mu modoka yanjye, nuko mwene data umwe anyereka uburyo abanyamahanga 15 barimo kuririmba indirimbo y'Abanyakoreya. Naratangaye cyane nubwo imivugire yabo itari imeze neza, ariko bishyize hamwe dukorera irushanwa ry'abaririmba mu Gikoreya mu banyamahanga. Ariko kumva abanyamahanga bavuga Igikoreya gikocamye wumvaga bishimishije. Ubwo twatangiraga IWF hano mu gihugu cya Koreya, kubera ko IWF ntabwo yari iy'Abakoreya gusa, ubu ni kampu yacu ya 20 dukoreye ku ikoranabuhanga. Hari abantu benshi bajya baduha ubutumwa bw'ishimwe ndetse bakatugezaho n'ubundi butumwa. Bitewe n'uko ngenda umupasiteri kenshi nkunze kwivugira kuri Bibiliya, uramusomenye Bibiliya neza ibyo biyobora imitima yacu. Umutima tutagiraga kera, ese umutima tutagiraga kera bibasha kuvukira mu mitima yacu. Abantu benshi bakiri bato bashoboye kubohoka ibiyobyabwenge, gukina urusimbi ndetse n'indi mico mibi. Ubwo nabonaga bahinduka byaranshimishaga cyane. Nibuka hari mu gihe 1995 hari umunyeshuri wahoraga agendana imbunda muri Leta Zunze Amerika. Nyina yaje kunsaba ko mufasha nuko mujyana mu gihugu cya Koreya tumarana amezi 7. Nyuma y'amezi 6 yaramaze guhinduka umuntu mushya, nuko aza gusubira muri LA muri Leta Zunze Amerika. Bagenzi baratangaraba cyane ati se ntabwo gifata ibiyobyabwenge, akareka urimo kwitera urwenya, reka tuzareba iminsi uzabimarana. Ukwezi kumwe kurashira, amezi 2 arashira, amezi 6 arashira, abantu baza gutangarana no kurushaho. Bati muzi ko atakinywa ibiyobyabwenge ukundi, ubu yahindutse umuntu ukora business amaze imyaka 20 cyangwa se 25. Rimwe na rimwe muhamagaye kuri telefone ajya ambwira ati pasire, muri ibyo bihe rwose nabaga nishimye cyane, nifuza gusubira muri ibyo bihe nahozemo. Ibyo bihe sinzigera mbyibagirwa, igihe cyinshi numva nasubira muri ibyo bihe. Uko niko ajya ambwira, simbasha kubonana nawe kenshi, ariko buri uko muhamagaye uko niko ambwira ati ndashaka guhindura umutima wanjye. Njye rwose nishoye mu mikino yo kuri mudasobwa kandi ndashaka kubihagarika. Sinatekereza ko nywa inzoga nyinshi cyane, sinifuza kuzaba umusinzi. Abantu baba bashaka guhinduka ariko birabagora cyane guhinduka. Ariko mu buzima bwanjye ubwo nabagaho nkemera amagambo muri Bibiliya, nabonye uburyo umutima wanjye wagiye uhinduka. Maze kumupasiteri natangiye kubwiriza ubutumwa bwiza, mvuga ibintu bimwe n'ubundi bibwira abantu. Ni ibintu bihebuje cyane kubona uburyo abantu baba bagiye bahinduka. Nk'uko hano turi kuvuga ku muntu umwe wari ufite uburwayi bumaranye imyaka 38. Yesu yagiye ku kidendezi cyitwa Betesida cyabaga hafi n'isoko. Aho kuri iki kidendezi habaga hari abarwayi benshi cyane baharyamye n'abamugaye. Byajyaga bivuga ko rimwe na rimwe marayika yajyaga amanuka agahindurizwa ayo mazi. Hanyuma umuntu wese wageraga muri ayo mazi bwa mbere akimara guhindurizwa niwe wajyaga akira indwara ye yose bagafite. Abarwayi benshi batashoboye kuvura uburwayi bwabo baraje bakikiza icyo kidendezi, bari bategereje ko amazi yihinduriza aho ngaho. Yesu yagiyeyo, nuko arebye hirya mu nguni abona umuntu uryamye ari wenyine. Yari umuntu umaranye uburwayi imyaka 38, nuko ahura na Yesu. Yesu aramubaza ati ese urashaka gukira? Nuko aramusubiza ati mujye marayika amanutse guhinduriza aya mazi, bashaka kunshyira muri iki kidendezi. Yarimo kuvuga ko atabasha kujya mu kidendezi wenyine kubwe. Ati ndamutse njye mu kidendezi ndi uwa mbere nabasha gukira, ariko ikibazo sinakwigezamo njyenyine. Ubu uko ngerageje kujyamo abandi bantanga kujyamo, niyo mpamvu njye ntabasha kujyamo. Ahari wenda bazaga Yesu ngo namufashe, ahari wenda uwo ni umutima ashaka gutangaza. Ubwo Yesu yamwumvaga aravuze ati ndamubwiye ngo iki? Mu murongo 8 Yesu aramubwira ati ngaho haguruka wikorere uburiri bwawe ugende. Uyu muntu wari umaranye uburwayi imyaka 38 ku nshuro mbere yumvise ijwi rya Yesu, aramubwira ati haguruka wikorere uburiri bwawe ugende. Icyo nicyo Yesu yavuze. None bakundwa, ese uyu muntu koko yabasha kugenda? Reka tugerageze kumva umutima we. Yari umuntu wari uramugaye atabasha kugenda, ati njye sinabasha kugenda. Mbere narabigerageje, ndagerageje guhagarara birananira, bimviramo no gukomereka, ntabwo nabasha kugenda.
ariko Yesu yaravuze ngo haguruka wikorere ubwawe ugende. Yarabizi ko atabasha kugenda. Naje gutekereza uburyo umutima watembyemo ngo ngukere kumbwira ngo nimpaguruke ngende. Ibyo nta shingiro bifite. Iyo nza kuba mbasha guhaguruka nkikorera uburyo bwanjye nkagenda, niki cyatuma nkomeza kurambarara hano? Nakaba ngendagenda hirya no hino ndi gukora, nkuba ku muryango wanjye nkabaho nishimye. Ibyo nta shingiro bifite. Rero mu mutima wanjye naje gutekereza ku mutima yari afite. Ibyo ndi kuvuga muri kubyumva. Iyo nza kuba mbasha kugenda rwose Yesu nakabaye ndi kugenda, ariko amaguru yanjye yaranyunyutse sinabibasha. Kenshi narabigerageje mbere byarananiye, byarankomerekeje. Ubu turi kuganira ku bijyanye n'imibereho y'umutima w'umuntu. Yesu aramubwiye ngo haguruka wikorere uburiri bwawe ugende. Ibyo bivuze yuko ushoboye guhaguruka wahaguruka ukagenda. Ariko mu bitekerezo bye ngo njyewe mpaguruke ngende. Iyo nza kuba mbasha kugenda by'akambere byiza, ariko ikibazo sinabibasha, dore nabigerageje kenshi biranga. Ubu niwo umutima yari afite. Gusa ikintu gitangaje ni uko uyu murwayi ibyo yaje gutekereza sinzi uko byagenze. Yaretse ibitekerezo by'uko atabasha kugenda, arahaguruka yikorera uburiri bwe ndetse aragenda. Yakira ijambo rya Yesu, nuko abikora nk'uko ryakavuze kandi abasha kugenda. Izi nizo mbaraga za Yesu twizera. Hari inkuru isa nk'iyingiyi. Njye ntabwo ndi Yesu, njye ndi umupasiteri. Ndibuka hari mu 2017 twohereje abanyeshuri bacu mu isi yose. Hari umunyeshuri twohereje mu gihugu cya Liberia ku mugabane wa Afurika witwaga John Choi. Mbere yaho yabaga mu mujyi wa Dallas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko binyuze muri gahunda y'abakorerabushake yitwa Good News Program yagiye muri Afurika. Muri Liberia habaga hashyushye, ubwo bari baryamye nijoro, amadirishya arakinguye, bari mu nzitiramubu, nuko barasinzira. Bari baryamye mu nzitiramubu, ariko ikirenge cye yagisohoye hanze, kiri hanze y'inzitiramubu. Mu ijoro arakanguka, arishika kubera ko ari umuntu wari umujombye n'urushinge. Arabaza ati, "Si umuntu ninde?" Afunguye amaso ye ntiyagira uwo abona. Arongera yisubira mu buriri. Nuko bukeye bwaho, nuko arangije avuga ati, "Mwari muzi n'ikindi nijoro hari umuntu wanjombye n'urushinge." Ati, "Nubira kere kundya." Baramubwira ati, "Muvande mwisha ko ari Scorpio, siko bimeze?" Nuko arabwira ati, "Reka mureke urwenye, nta Scorpio dufite mu cyumba cyacu." Bigeze nka saa cyenda ku gicamunsi, wa munyeshuri twa John Chu yatangiye kurwara, atangira kumva ari kuremba. Nuko arahaguruka yerekera ku musarani. Muri metero eshanu mbere yuko agera ku musarani, Yesu yikubita hasi agwa igihumura. Amaze kwikubita hasi abantu benshi bariruka baramusanga. Basanga yinyariye ndetse yikoreyeho n'ibikomeye. Baravuga bati, "Arimo gupfa." Bagerageza kumukubita inshyi ku matama, bagerageza kumukubita ku gituza ngo kanguka rwose, ariko biranga. Ako kanya bahise bamwoza vuba vuba bamujyana kwa muganga. Mwiza tumubwira mujyana kwa muganga. Muganga yakomeje kumureba gusa, aramwe ni mu mujyana we, yamaze gupfa. Bati, "Turakwinjiza dufashe." Arabyanga. Arababwira ati, "Umuntu yari umwe na Scorpio." Ati, "Niyo mumuzana akimara kurumwa ako kanya, nabwo byari kuba bigoranye ko yarokoka. None ubu hashize amasaha menshi yarumwe nayo. Kuri ubu ngubu umara bwamaze gukwirakwira mu mubiri wose. Ubwo amaze kujya no mu mutima we, ntacyo twamumarira. Turakwinjiza dufashe rwose. Rwose ntabwo twabafashe, ni mu mujyane." Nuko bajya mu bindi bitaro bindi, nabo bababwira ibyo ngibyo. Baringinga baringinga, birangira bamushyize ku buriri, bamuteramo serumu. Ako kanya arekera guhumeka. Abaganga bagerageza kumukangura, bamara amasaha abiri yose. Umutima wari ugikubita, ariko umuvuduko w'amaraso wari hasi cyane, uri nko kuri 40. Umubiri we wari umaze kugera degre celsius nka 17. Yari amaze kumera nk'uwapfuye rwose, kandi ibyo mbabwira ni ukuri byabayeho. Ako kanya bahise bamuhamagara bati, "Pasiteri rwose, Yohani Cho yari umwe na Scorpion, n'ubu ngubu agiye gupfa." Ndamubwira nti, "Tuza umbwire neza se byagenze bite?" Ati, "Reka ngerageze gutuza." Avuga ko yari umwe na Scorpion kandi ko agiye gupfa. Nari muzi, nari nzi ko yabaga muri Dallas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ababyeyi be nari mbazi neza. None batubwiye ko agiye gupfa. Ako kanya hari igitekerezo cyose kinzamo. Muri iki gitondo nari nasomye Bibiliya. Nari nasomye icyanditswe kiri muri Yesaya igice cya 41:31. Muri Yesaya igice cya 41:31 aravuga ngo, "Ariko bategereza Uwiteka bazasubizwamo imbaraga nshya." Nuko mbita mbwira uwo muyobozi, "Nese nshobora kuvugana na Yohani Choi?" Ati, "Yego rwose nta kibazo." Ati, "Yohani akira yifatarisha kuvugisha." Nuko muvugisha kuri telefone. Ndamubaza, "Nese Yohani uri kumva ijwi ryanjye?" Ati, "Yego pasiteri." Uko niko yasubije avuga. "Nti numvise ko wari umwe na Scorpio muri Afurika mu masaha abiri cyangwa se atatu bugiye gupfa." "Ariko Yohani rwose ntega amatwi neza wumve. Muri iki gitondo nasomye mu byanditswe ibitabo 66 byose byo muri Bibiliya n'ijambo ry'Imana. Muri Yesaya igice cya 41:31 haranditswe ngo abategereza Uwiteka bazasubizwamo imbaraga nshya." Uko niko Bibiliya ivuga. Yohani rero Imana ntijibeshya na rimwe. Kandi rero Bibiliya ni isezerano ry'Imana. Rero dufite ibice bibiri bya Bibiliya, hariho isezerano rya kera ndetse n'isezerano rishya. None uramutse utegereje Uwiteka, Imana iza gusubizamo imbaraga nshya, niko ivuga, ntijibeshya. Rero Yohani ntega amatwi, muri aka kanya bugiye gupfa, kuri ubu ukeneye imbaraga nshya kugira ngo uneshe ubumara bwa Scorpion. Ariko dore Bibiliya iravuze ngo abategereza Uwiteka bazasubizwamo imbaraga nshya.
Uwo munsi rero icyo naje gutekerezaho nuko ijambo ry'Imana ricengeye mu mutima wa Yohana, ijambo rivuga ko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, byanze bikunze araza kuguha intege nshya, urabasha kunesha ubumara bwa Scorpio. Uko niko namubwiye, twavuganye kuri telefone minota iri munsi ya 20, namubwiye n'ibitabo 66 byose byo muri Bibiliya n'ijambo ry'Imana. Uramusomeye amagambo mu mutima wawe, ese umutima wahinduka ute? Nubwo akakanyura mu gupfa, ariko muri ibyo bihe Yohana yaravuze ati, nyuma yaje kumbwira ati, yavuze ko yavaga ku kigo cy'indege cya Dallas se yaje amuherekeje, ndetse se aramuhobera rwose mbere yuko ataha. Rero yumvaga akumbuye cyane umutima w'ubwuzi habwaga na se. Serari Dallas muri Leta Zunze Amerika ni gutere kubasha kuza muri Liberia, kandi umvise ko agiye gupfa vuba aho ngaho. Ntabwo tugira indege muri Liberia ntawe ihagaze, ni ukuvuga ngo iyihuta cyane itwara amasaha 18, ubwo iyo ni yihuse cyane. Kandi urasigaje nk'amasaha 2 cyangwa 3 gusa yo kubaho. Nta muti nari kumwoherereza, nta muganga nari kumwoherereza, icyo nari mfite ni ijambo ry'Imana gusa. Niko kumubwira nti, Yohana, ibitabo 66 byose biri muri Bibiliya ni ijambo ry'Imana. Ese Bibiliya ivuga ngo iki? Bibiliya ivuga ngo ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya. Uramutse wizera ijambo mu mutima wawe, Imana izampa imbaraga nshya rero, uwo ni umutima uzagira. Nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo imbaraga nshya. Utizeye ijambo ry'Imana ukavuga uti, nta mbaraga nzabona, ese nazikurahe? Ibyo ni byo byuzuye umutima wawe. Uzagira umutima wo kwibwira ngo nizerere ijambo Imana irimo imbaraga nshya. Icyo ni kiki kubaho iyo wemeye ijambo ry'Imana? Uramutse wemeye ijambo ry'Imana utyo, Bibiliya iravuga ngo izaguha imbaraga nshya nk'uko yabisezeranyije. Imana ntiyigeze ibeshya na rimwe, nubwo urimo gupfa ariko witegereze gusa, byanze bikunze izaguha imbaraga nshya. Icyo gihe uzashobora kunesha ubumara bwa Scorpio. Ibyo nari musobanurire nko mu gihe cy'iminota 10. Ni Yohanes wumvise ibyo mvuze ati, yego pasiteri, warongeye gukupasa ibyo, uzagerageze gukira vuba. Aho kanya mpita mpamagara muri Dallas, mpamagara umupasiteri wacu ukorera muri Dallas. Ni Yohana uciye rumwe na Scorpio kandi agiye gupfa. Saba Benedita bose mu itorero rya Dallas bamusengere, menyesha n'ababyeyi ba Yohana ko arimo gupfa tumusengere. Yohana yatekereje ko ari bupfe kubera ko yari agiye gupfa neza, nuko baramukangura nuko abasha kubyuka. Abaganga bavuga ko atari bumara amasaha 2 cyangwa 3. Kuri ubu ngubu ntabwo bikimugora kwakira ijambo ry'Imana akareka ibitekerezo bye. Sendamutse mbayeho ntemera ijambo ry'Imana nakora iki? Yohana rero yaje kwemera ijambo ry'Imana, aravuga ati, Imana rwose niwe ntegereje, Imana niwe ntegereje, ndagusabye mpa imbaraga nshya. Icyo gihe mu mutima watangiye gutegereza Imana. Nyuma yaho gato aza kuryama, arasinzira, nuko atangira kugona, arasinzira cyane umwanya munini. Bukeye bwaho hari umuforomo wari uri mu kazi, wa muforomo aje gutekereza ati, byanze bikunze uyu musore amaze gupfa, reka ngende mujyane aho dutwara imirambo. Nuko ajya mu cyumba yari arimo aratangara. Ubwo yabonaga mu byumba byabo, yatangajwe no kubona uburyo umuvuduko w'amaraso urimo kwiyongera no kubita k'umutima kugenda neza. Aratangazwa n'uko yari agiye kwicwa n'ubumara, ariko yatangajwe no kubona ko ubushyuhe bwe bwatangiye kwiyongera. Wa muforomo yaratangaye cyane, yirukira ku rugi muganga yari arukiyemo, nuko arakomanga ati, muganga, vayo urebe wa musore wabazanye ejo. Muganga araza arebye ku byuma asanga umuvuduko w'amaraso wiyongereye, umutima uri gutera neza. Abaza umuforomo ati, se wamukoreye iki, wamukozeho iki? Ati, reka ntacyo nakoze, none byagenze bite? Bukeye bwaho Yohana yaje gukanguka ava muri bwa buriri ati, aho nasinzire neza. Baramubaza ati, simuvandimwe umeze neza? Ati, meze neza cyane. Ese muvandimwe uzi icyo akubaye ejo? Wowe uzi ko winyariye, wanikoreye ibikomeye, buriya ninjye wakuhagiye. Dore iki nicyo kirenge cyera amaze kurumwa na Scorpio, inyuma yawe cyatangiye kubora. Hano kindaga gukira kurungwa, afite amagara meza, ameze neza. Rero ijambo ry'Imana ryinjije imitima yacu, se ndiryinjiremo? Icyo nicyo dukwiye kumenya, Imana yacu ni Imana ishobora byose. Umurimo w'Imana nkora ni ukugerageza gushyira ijambo ry'Imana mu mitima y'abantu bose. Ibintu nk'ibi ngibi byagiye bibaho kenshi. Igihe kimwe nahamagaye misioneri na mihangiyano mu gihugu cya Philippine, ibyo nigeze kubivugaho, nuko aransubiza ati, umuhungu we arayifata arambwira ngo, data ari mu bitaro. Ntese kubera iki? Ngo yarwaye dengue fever kandi agiye gupfa. Ntese arwariye mu bihe bitaro? Ati, ni Philippines Medical Center. Nuko mpita mpamagara muri Philippines Medical Center, nuko baramumpa, ndababwira nti, ni mu misioneri witwa Nam uri mu bitaro by'indembe. Nuko baramumpa mvuga n'umugore we, ndangije ndamubwira nti, kuko uwo mugore yumvise ijwi ryanjye kuko atangira kurira. Watese pasiro, tubigenze dute? None pasiro, turabigenza gute? Yakomeje gusuramo iyo nteruro gusa, ndamubwira nti, have sigare kurira, ntabwo ari bupfe. Yagiye mu mashyamba kubwiriza ijambo ry'Imana, ubwo yararagayo. Bukeye bwaho uruhu rwe rwaje guhinduka ruratukura. Icyo gihe rero abenegihugu baho baramubwiye bati, rero urabona ko uruhu rwawe rumaze gusa n'urwacu, ariko ibara ry'urugo ryari ryahindutse bitewe n'uko amaraso yari arimo kubora muri we. Abaganga bari bavuze kuri uwo muhitane bitewe n'uko indwara ya dengue fever ari indwara ikaze cyane.
yari yakiriwe cyane byari byarenze amazi yarenze inkombe atabasha kuvurwa. Ubwo namuhamagaraga ntiyashoboraga kuvuga nabusa ko umunwa we ntiwashaka no kunyeganyega. Nuko abaganga baravuga bati mu rurimi rwabo rw'Igifilipine batumvise no munyakora byanze bikunze uyu munsi ku gicamunsi ari buze gupfa. Kubera ko bavugaga mu kirimi cy'iwabo bibwiraga ko atari bubyumve, ariko misioneri namwe yarabyumvise ko azi ikirimi cyabo yumva bavuga ko agiye gupfa. Nahise mbwira umugore we nti rwose ntabwo ari buze gupfa, rekeraho sigakurira. Arambaza ati se koko niko ubitekereza? Ndamubaza nti ushatse kuvuga iki ngo niko mbitekereza? Ninde wohereje misioneri namwe muri Philippines? Ese ni Good News Mission? Ese ni Pastor Oxupak? Oya, ni Imana yamwohereje. Kubera iki? Kugira ngo abwirize ubutumwa bwiza. Aracyafite byinshi byo gukora muri Philippines, ntarasoza umurimo we rwose ntabwo ari bupfe. Ubwo yumvaga ibyo mvuze yemeye amagambo yanjye, nuko ahita yiruka. Yarirutse asanga umugabo we, nuko abwira avugira amatwi umugabo we amwongorera ati Pastor Park ahamagara muri ko yavuze ko utari bupfe. Nuko amusobanurira ibyo namubwiye. Yohan Cho yari arimo gupfa kuko yari yarumwe na Scorpion. Misioneri Kinyarwanda namwe yari agiye gupfa bitewe nuko yari arwaye indwara ya dengue fever. Ariko siko byagenze, nababwiye isezerano ry'Imana gusa. Iyo wakiri nawe iryo sezerano, misioneri namwe yakira iryo jambo kubwo kwizera. Guhera iki gihe umuriro utangira kugabanuka, ubukiye bwaho bararekurwa bavanwa mu bitaro. Kuri ubu ngubu bafite amagara meza, ari gukora umurimo w'Imana muri Philippines. Ibi mbabwira si ibintu by'amadini gusa, ahubwo ni inzira kwizera Imana. Hari amagambo menshi ari muri Bibiliya. Bibiliya tujya tuyisoma tukagerageza kumva ijambo ririmo. Iyo tubyemeye kubwo kwizera mu mitima yacu, uzabasha kubona uburyo ijambo ribaho kandi rikorera mu buzima bwawe. Nshatse gukomeza kubivuga ibingibi, nakomeza kubivuga umunsi wose. Nabonye ibihe byinshi by'aho Imana yagiye ikora itya. Inkuru yo muri Yohana ibice bitanu twasomye uyu munsi, Yesu yabwiye umuntu w'ubwo ati nubwo byashoboka kuba yari afite ababyeyi, ababyeyi babonye ko umuhungu wabo adashobora kugenda, mu byo ashobora kuba yaramufataga umwana we akamujyana hirya no hino amugendesha ariko ntabashe kumuvuza neza ntakire. Nyina yitabye Imana, nawe yagerageza kumuvuza, nuko se nawe aza kwitaba Imana. Yabanaga n'abarumuna be. Ibyo nibyo nakomeje kwitekerereza gusa, ntabwo ariko byanditse muri Bibiliya, nibyo nategereje kwitekerereza. Murumuna we yakoraga muri kampani agerageza kumuvuza, ariko umunsi umwe murumuna we aza kumubwira ati muvandimwe, hari ikintu ushaka kubwira uyu munsi? Data yamaze ubuzima bwose agerageza gukiza arapfa, mama nawe agerageza kuvuza biragenda n'abapfuye. Ntekereza ko nari nkwiye gukomeza umurimo data na mama bakoraga. Hari icyifuzo mfite mu mutima wanjye. Sinifuza ko data yapfa iyo uza kuba ari wapfuye mbere. Sinifuzaga ko mama apfa iyo uza kuba ari wapfuye mbere. Nashatse kubaho ubuzima bwanjye neza n'ababyeyi banjye, ariko ranakungu bagerageje kwitaho birangira bapfuye. Urundi baza ko niyo ugezweho rero. Muvandimwe rero wihangane, sinakagombye kubikubwira, ariko ndi gutekereza kuri iki kintu. Nti iyeza kuba atari data wapfuye ari wowe, iyeza kuba atari mama wapfuye ari wowe. Kuri ubu ngubu ibyo ari bya mama na data ubu ni njye bikurikiranye, ndamya neza ko ubu ngubu ari njye ugiye gukurikira aho mpfa. Turi muvandimwe wihangane, sinshaka gukomeza gukorera ukundi. Dore ndacyari muto, ndashaka kubaho ubuzima bwanjye. Niyo mpamvu uyu munsi niyemeje kugusiga nkagenda. Ndabizi neza yuko sinakombye kubikora gutya, ariko ninkomeza kubanganza baho nabi cyane kandi sinshaka kubikora. Ndifuza kubaho ubuzima bwanjye. Ati kikora kira irasa France zinyujijemo umuceri. Dore nsize n'imboga aha ngaha. Ariyo mafaranga yose mfite ngiye kuyagusigira aha ngaha. Ngiye guhita nkwibagirwa. Ngiye ifite ubuzima bwiza, nshobora gukora akazi nkakorera ibindi. Ariko ninguma aha ngaha nagenze baho nabi, sinshaka gukomeza kukwitaho nk'ababyeyi banjye. Sinzakomeza kuba aha ngaha, ndagiye. Ngiye kubaho ubuzima bwanjye, ngiye gushaka umugore mwiza, nzabyara umuhungu, nzabyara abakobwa muvandimwe. Icyo ni cyo ashobora kuba yaramubwiye. Ati wagacucu uburyo urakanyabwenge, tuwatekereje neza rwose. Ati nanjye ibi nashatse kubikubwira rwose. Ni uzigendere ubeho ubuzima bw'ibyishimo. Ati ntuzongere no kunshaka rwose, igendere nta kibazo. Uko niko ari ababyeyi bamusize n'abavandimwe bose baramusiga. Ibyo kurya bari basize mu nzu nibyo byari bisigaye bimutunze, ariko bya biryo biza gushira. Noneho uyu muntu yajyaga akambakamba akajya ku muhanda, akajya arambura ikiganza asabiriza abantu batambuka, abasaba ibyo kurya, basaba amafaranga. Uko niko yajyaga abaho. Umunsi umwe yaje kumva inkuru imwe, yumvise inkuru y'uko hafi ikidendezi kibete sida, ngo rimwe na rimwe mareka ajya amanuka aje guhinduriza amazi. Aza kwibwira ati rwose ndamusengiye, ibyo bari byiza. Mu ndirimbo z'abirabura baririmba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, rindi bivuga ngo yohereza iwacu ku ivuko. Iyo ndirimbo murayizi, aho indabyo zirabya rwose cyane, aho inyoni ziguruka mu kirere ziririmba, tinyohereza iwacu mu rugo. Barabacakara bakajya bagurishwa hirya no hino, bakabaho ubuzima bugoye cyane. Rero ubwo umwe mu bacakara ubwo arashaje cyane,
atagifite imbaraga zo gukora yifuza ko bayisubizwa iwabo aho yavuye ari igitero kivuga ngo inshuti zanjye zose zaritahiye shobora kuba zaragiye kuri uwo musozi mwiza ati wacu kwivukaho najyaga nkenera nta hantu heza haruta muri iyi si uwo muntu wavutse ari umwirabura yakumbuye iminsi aho yajyaga akinira agahungu gato uyu muntu rero wari umaranye uburwayi imyaka 38 we yashatse kujya ku kidendezi cy'ibetesida si wabo ku ivuko yarembaga indirimbo ati nimunjyane ku kidendezi cy'ibetesida ndashaka gukira yari afite icyo cyifuzo gikomeye cyane muri we akajya ahagarika abantu batambuka ati rwose mwihangane ati rwose ndabinginze munjyane ku kidendezi cy'ibetesida nuko abantu bumva icyifuzo cye batereka tugufashe bazana ingorofani irimo ubusa nuko bamushyiramo baramusunika bamujyana ku kidendezi cy'ibetesida akigera ku kidendezi yatekereje ko nari kugera ku kidendezi ari busimbuke mu mazi agahita akira ariko asanga ari abarwayi benshi cyane n'imiryango yabo iyo nubwo yahaguma mareka akamanuka agahinduriza amazi ntihandi ntihari kugeramo ari uwa mbere iyo nubwo abandi bose baba basinzire mareka akamanuka ntihandi nibwo ntihari kugeramo ari uwa mbere rero ntabwo yari ari ku murongo umwe n'abandi we yaragiye gusaba murambika hirya inyuma y'abandi akajya asabiriza amafaranga batambuka bahise n'abagenzi nuko Yesu araza asanga uyu muntu Yesu abwira uyu muntu ati ese urashaka gukira wa murwayi aramusubiza ati mwami yamaze ihindurije nkagerageza kujya mu mazi ndi uwa mbere undi muntu araza akantanga kujyamo bityo rero sinabasha gukira nuko Yesu aramubwira ati ngaho haguruka wikorere uburiri bwawe ugende ese ibyo bishatse kuvuga iki uri kumbwira ngo ningende ubu ngubu ese uri kumbwira ngo nimpaguruke ese iyo mbibasha byari kuba byiza bingana iki ariko dore sinabasha kugenda narabigerageje ariko biranga Yesu arimo kumubwira guhaguruka akagenda ariko yari azi ko atabasha kugenda ati rwose nifuzaga ko nabasha kugenda nk'uko abivuga ariko nyamara nk'uko abyifuza ntibivuze ko yabasha kugenda wa murwayi rero mu mutima we cyo kimwe nk'uyu murwayi mu mutima we nawe kugeza ubwo ujya gukurikira ibitekerezo byawe ariko se icyabaye umusaruro wabyo ni ikihe ni ugusigara umugayo n'ubundi ntiwabasha kugira akazi ukora igihe imvura igwira kunyagira ntiwakugenda ku musarani nugore usabiriza gusa abantu bakaguha amafaranga ukagura umutsima ukarya ariko Yesu yaramubwiye ati haguruka wikorere uburiri bwawe ugende icyese kiba mu mutima kimara kuva amagambo Yesu yibwira ati sindabasha kugenda ese iyo mbibasha kukina akabaye ndambaraye hano ndashaka kugenda ariko sinabibasha mu mutima wari uzi ibitekerezo by'uko atabasha kugenda yatangiye gusunika hirya ijambo rya Yesu ryamubwiraga ngo haguruka wikorere uburiri bwawe ugende ijambo rya Yesu rivuga ngo haguruka wikorere bwawe ugende riza gucengera mu mitima yabo yari kubasha kugenda ariko atararyumva ntihere no kubigerageza gusa kimara kumva iryo jambo ribwiye ati Yesu nanjye ndifuza kugenda ariko sinabibasha dore namaze kumugara magurenge yaranyunyutse ibyo uvuga nta shingiro bifite uko niko ari gutekereza ariko muri ako kanya yongeye kubitekerezaho atari kusubira mu mutwe Yesu ko ari kumbwira ngo ningende kandi nkaba nzi ko ntabibasha nzi ko ntabasha kugenda kugeza ubwo nabanye n'ibitekerezo byanjye ariko se ingaruka zabyo zabaye izihe ese ni iki nasaruyemo ingaruka zo kubana n'ibitekerezo byanjye no kubaho nabi ibitekerezo byanjye birambwira ko ntabasha kugenda ariko Yesu arimo kumbwira ngo nimpaguruke nikore uburiri bwanjye ngende Yesu ambwiye ngo nimpaguruke mbashe kugenda ariko ngende kuvuga ni hoya ubwo dufite ibitekerezo bihabanye dore ubuzima bwanjye bwarazahaye bigeze aha ariko uyu munsi reka ndeke ibitekerezo byanjye nemerere ijambo kuri inshuro reka mwumvire ni koko birumvikana nkaho nta shingiro sinabasha kugenda ariko nk'uko ambwiye ngo ningerageze kugenda reka byibura mbigerageze mu mutima w'uyu murwayi yari afite mu mutima we bwite ati bitewe n'uko ntabasha kugenda ngomba gusabiriza amafaranga ngomba gusabiriza ibyo kurya Yesu nta byo kurya habe n'amafaranga yigeze amuha Yesu yamuha ijambo gusa rivuga ngo haguruka wikorere uburiri bwawe ugende dore narabaye gutya mu buzima buteye agahinda nkurikira ibitekerezo byanjye ariko reka nemere ijambo rye amubwiye muri aka kanya yahinduye umutima we kirajya agatekereza ko atabasha kugenda ariko Yesu aramubwira ngo nagende ibyo bitekerezo biragongana yizeye ibitekerezo bye yaravuga ati ingaruka zo kuzira ibitekerezo byanjye zabaye kubana n'agahinda ese niki byamariye kuri inshuro reka ndeke ibitekerezo byanjye numvira ijambo rye reka numvira ijambo rye yavuze ko ari umwana w'Imana ijambo ry'Imana ibitekerezo byacu biratandukanye mu gitabo cya Yesaya yaravuga ngo erega ibyo nibwira si byo mwibwira kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye ibyo no kuri koko turatandukanye iyaba iby'Imana yibwira nibyo twibwira ari kimwe ariko Imana yo si umuntu Imana iri haba itandukanye n'umuntu ni gute twagira ibitekerezo nk'ibyayo ibyo nacyo kimwe nanjye kubera ko nari nakoze ibyaha nahoraga nizera ko ndi umunyacyaha ariko igihe kimwe mu gihumbi kimwe 1962 narakoze ibyaha byinshi cyane bityo numvaga ko ndi umunyacyaha
ariko nza kubona icyanditswe kimwe muri Bibiliya nubwo ntivugane na Yesu mwijwi ariko binyuze mu gusoma muri Bibiliya yarambwiye ati mu Baromi 3:23 kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. 23 tuvuga neza ko twese twari abanyabyaha, ariko ari ijambo ritangaje cyane. 24 reka tubarebe naho nibyo ko ngo twaracumuye ahubwo wasindishirizwa n'ubuntu bwayo bibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. Gucungurwa bivuze ko yatubabariye, yadukijije ubwo yapfiraga ku musaraba agahanirwa ibyaha byacu, icyo gihe yatubabariye. Rero kubw'ubuntu bw'Imana twaratsindishirijwe. Umuntu wari umaranye uburwayi imyaka 38 yari azi neza ko atabasha kugenda, yari yuzuyemo ibitekerezo bimubwira ngo yabasha kugenda, ariko Yesu aramubwira ngo guhaguruka wikorere ururimi bwawe ugende. Wa murwayi yaretse ibitekerezo bye nuko yemera ijambo rya Yesu. Ubwo yumvaga ayo magambo yagerageje guhaguruka, agerageza gushyigikira amaboko ye hasi, agerageza guhaguruka ati dore ndabasha kugenda. Arambura amaguru ye abasha guhaguruka ati dore mbashije guhaguruka ubu ngubu. Ijambo rya Yesu rifite imbaraga, ijambo ry'Imana rifite imbaraga zo gusohoza icyo rivuze. Uyu murwayi rero yabashije kwemera ijambo nubwo byasaga nk'ibidashoboka, nubwo mu mutima wibwiraga ko atabasha kugenda, ariko yaretse ibitekerezo bye nuko yemera ijambo rya Yesu ati yambwiye ngo ningende, njye sinabasha kugenda, ibitekerezo bye n'ibyanjye biratandukanye, kugeza ubu nabaye nkurikira ibitekerezo byanjye, ariko ubuzima bwanjye bwarushije kuzamba bumererwa nabi. Kuri inshuro reka numvire ijambo rye. Uyu murwayi ntiyemera ijambo rya Yesu kubera ko yabyumvaga. Abenshi muri twe twemera ibintu kubera ko tubyumva, mu gihe tutabyumva ntabwo tubyemera. Yari azi neza ko yatsinzwe, byatumye areka ibitekerezo bye nuko yemera ijambo rya Yesu. Biba ibitangaza, ariko Yesu aramubwiye ngo nahaguruke yikorere uburiri bwe wagende. Nuko agerageza kweguka, ashinga amaboko hasi, agerageza kwiyegura, atangazwa no kubona ashoboye guhaguruka bikunze. Yamaguru atarabamaga imbaraga yari yaranyunyutse, agiye ko nabona ararambutse ati dore mbashije guhaguruka. Ese ubundi kurota ibi ni ukuri koko? Mbashije guhagarara. Nuko yikorewe uburiri bwe aragenda. Imirimo itangaje cyane yarakoretse. Nta kindi kintu nigeze nkora, nemeye ijambo ry'Imana gusa nk'ijambo ry'Imana. Mu 1951 nari mfite imyaka 8 gusa icyo gihe mama yitabye Imana. Ukwezi kumwe nyuma y'urupfu rwa mama, mukuru wanjye yahise ajya mu gisirikare. Data nawe yagiye gukora nk'umukada mu gisirikare. Mu gihe gito cyane mama, data na mukuru wanjye bose baragiye. Mushiki wanjye afite imyaka 15, mushiki wanjye wundi afite imyaka 13, nyina afite imyaka 8, murumuna wanjye afite imyaka 4 gusa. Ntabwo twari tuzi icyo twarya. Ndibuka muri iyo minsi ubwo nari nkiri muto, nari mfite inda nini, kubera ko nahoraga nshonje najyaga mfata ibyo mbonye byose nkapfa kurya. Amaboko yanjye n'amaguru yanjye byari byarananutse. Tuba tumeze nk'abasabirizi. Nuko ngeze imyaka 10-15 mu cyaro, mu gihe ingano zeze, mu gihe ufashe iseri ryayo ukayajyana mu muriro ukayotsa ukayarya, araryoha cyane. Twajyaga tujya guca ingano kenshi cyane tukaziba. Igihe cyinshi najyaga mbeshya nkavuga ibinyoma, nari umuntu mubi cyane. Ubwo nagezaga imyaka 19 namenye ko ibyo nakoze byose byavuyemo gutsindwa gusa. Numvaga ko ndi umunyacyaha, ariko icyo gihe naje gusoma muri Bibiliya, nsoma mu Baromi 3:23 ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Avuze ngo iki? Ngo bose bakoze ibyaha ni ukuvuga ngo nanjye nakoze ibyaha kandi ubwo sinashyikira ubwiza bw'Imana. Uko niko 23 uvuga. Ariko 24 hakavuga ngo ariko batsindishirizwa n'ubuntu bwayo bibahereye ubusa, kubera ko Yesu yapfiriye ku musaraba akeza ibyaha byanjye byose. Naratsindishirijwe ntitaye ku bikorwa byanjye, ahubwo binyuze mu bikorwa bye. Nahoraga mvuga ibinyoma, nkahora niba nkora amabi gusa. Nari umunyacyaha cyane rwose, nari nzi ko ndi kujya mu muriro kuko nacumuye cyane. Ariko ubwo nasomaga iri jambo, Imana iravuga ko ndi umukiranutsi, Imana iravuga ko nta cyaha mfite. Nubwo nakoze ibyaha, ariko Yesu yahanwe mu cyimbo cyanjye, bityo rero ibyaha byanjye byarejejwe. Ubwo rero naratsindishirijwe. Muri iki gihe najyaga njya mu rusengero, nahoraga nsenga Imana buri munsi nti Imana dore nakoze iki cyaha, ndagusabye imbabarira, mfasha uyu munsi sinongere gucumura. Nari umunyacyaha, ariko Bibiliya ikambwira ko natsindishirijwe, nagizwe umukiranutsi. Umutima wanjye numvisemo ikintu kidasanzwe, byabaye ngombwa rero ko nza gufata umwanzuro. Ntiyego naribye, narabeshye kenshi, nishe amategeko 10, rero byanze bikunze mu maso yanjye, ndabona ko ndi umunyacyaha. Ariko Imana ikampamiriza ko ndi umukiranutsi. Imana iri kuvuga ko ndi umukiranutsi. Ubwo rero ndi umukiranutsi. Uyu muntu wari umaranye uburwayi imyaka 38 rero mu maso ye yabonaga ko atabasha kugenda, ariko yaje kwemera ijambo rya Yesu rijya mu bwenge guhaguruka wikorere uburiri bwawe ugende.
mbere yari yuzuyemo ibitekerezo bye, ariko yumvaga ijambo rya Yesu yaretse ibitekerezo bye, yakira ijambo rya Yesu rimubwira ngo ahaguruka ugende. Ubwo ijambo rya Yesu ryinjiraga mu mutima we, yashoboye guhaguruka aragenda. Arapfukama agerageza kurambura amaguru ye, amaguru ye ararambuka. Yaje kubona ikintu kidasanzwe. Guhera icyo gihe nanjye ubwanjye nahise ndekera kwizera ibitekerezo byanjye. Ndavuga ni ijambo ry'Imana nubwo ritandukanye n'ibitekerezo byanjye, ntangira kwemera ijambo ryo muri Bibiliya. Ni kuko igihe cyinshi nagiye niba, igihe cyinshi narabeshye, nari umunyacyaha. Mu maso yanjye nabonaga ko ndi umunyacyaha. Ariko muri Bibiliya, aho Yesu ambwira ko kubwo gucungurwa kubonerwa muri Kristo Yesu, nk'uko Yesu yikoreye ibyaha byacu akabibambirwa ndetse akabipfira, bityo rero Bibiliya itubwira ko twatsindishirijwe. Byanze bikoze nubwo nakoze ibyaha, narabeshye, naribye, nabaye umuntu mubi, ariko Yesu ambwira ko ndi umukiranutsi. Uyu murwayi rero nibyo ntibashaka kugenda, ariko bwo kurikira ijambo rya Yesu rimubwiye ngo haguruka ugende, yabashije kugenda. Yaragiye ashaka akazi, akorera amafaranga, ashaka umugore mwiza, abyara abana. Iyo ntekereje ukuntu yatangiye kubaho ubuzima bw'umunezero, mbishimira Imana cyane. Nk'uko nababwiye umunyeshuri witwa John Choi ngo akorera muri LA, yaje gushaka n'umugore mwiza, ubu ni umubyeyi w'abana batatu. Iyo mbonye umuryango we mbona ari mwiza cyane. Ubushize ubwo njyaga LA twaganira inkuru nyinshi cyane nziza nawe. Nubwo Yesu atagaragara n'amaso, ariko Yesu naramwizeye. Nizeye kuri ijambo ryo muri Bibiliya, ari ijambo rya Yesu. Ntabwo ari njye nyine gusa wari warazahajwe n'ibyaha byanjye. Urubyiruko rwinshi rwazahajwe n'imikino muri mudasobwa, gukina urusimbi, ibiyobyabwenge. Ariko bamwe muri bo abemeye ijambo rya Yesu nababonye uburyo bahindutse. Guhera icyo gihe Yesu atangiye kubaho ampa umugisha mu mutima wanjye. Nabonye uburyo akomeje kunkoreramo ampa umugisha. Aya magambo yavuze ati haguruka wikorere urwa ugende arasa nk'aho adafite ishingiro. Kimwe no kumbwira ngo naratsindishirijwe, ubisa nk'aho bidafite ishingiro. Nakoze ibyaha byinshi, narabeshye kenshi, sinahamya ko ndi umukiranutsi, njye ndi umuntu wanduye ushobora kurimbuka gusa. Ariko Bibiliya iravuga ngo Yesu muri Bibiliya arambwira ko ndi umukiranutsi. Rero ndeka ibitekerezo byanjye, nkemerera iryo jambo. Uyu murwayi ashobora kurambara arangwa ubuzima bwe bwose azahaye. Ariko ubwemeraga ijambo rya Yesu, ubuzima bwe arahindutse neza. Ubwemeraga ijambo rya Yesu, nabonye impinduka nyinshi mu buzima bw'umuntu. Ibi nakomeza kubivugaho ijoro ryose bukarinda bucya, nubwo bitahuza n'umutima wanjye. Ariko kwizera ibitekerezo byanjye, iyo nemeye ijambo rya Yesu ngo baryo nizera, ntabwo ari njye ubaho ntyo, ahubwo ni ijambo rya Yesu rimbwiye ngo mpaguruke ngende. Nubwo ntabasha kugenda ku bwanjye, ijambo ry'Imana riba ryirinyoboye, mbasha kugenda. Abantu benshi cyane barahindutse. N'uwo munyeshuri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wiyumvaga iri jambo, yaje kubohoka ibiyobyabwenge, yaje kubohoka imikino kuri mudasobwa. Ubu ngubu abaho ubuzima bwiza burabagirana. Imana niyo nyine gusa ishobora gukora ibintu nk'ibi ngibi. Yesu niwe ushobora gukora ibintu nk'ibi gusa. Nubwo Imana cyangwa Yesu bataboneka mu maso yacu, ariko binyuze muri Bibiliya ushobora gusomamo umutima we. Nubwo bitahuza n'umutima wawe, ariko nubyemera mu mutima wawe, uzabasha kuba ubuzima bw'umugisha kandi ubuzima burabagirana. Uzashobora kurenga amakuba ndetse n'ibyago, ubeho ubuzima bw'umugisha. Ibyo ndabyizeye. Murakoze. Reka dusenge. Mana Data, turagushimye. Twabayeho mu byaha, ariko waje kudukiza ibyaha byacu. Narabeshye, naribye, natekereje ko ndi umuntu mubi, ndi umunyacyaha cyane. Ariko nizeye ko ku musaraba ibyaha byanjye byose byababariwe, kandi ko natsindishirijwe. Guhera iki gihe watangiye gukorera muri twe, twabonye uburyo duhinduka, twabonye uburyo uhindura ubuzima bw'urubyiruko. Ndagusabye uhemerewe wabeho ubuzima bw'umugisha. Ndiringiye ko ahantu hahabaye no guhindura ubuzima bw'urubyiruko rwinshi. Turagushimye rero mwami, dusinze byose tukize mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane mwese, ndabashimye.